umeze neza? Yego meze neza. Kavin, uyu mukobwa ujya umutera ubwoba mu kazi ko mbona atameze neza? Kubera iki? Ese iyo uri kurya ntago ujya uvuga? ubwo ibiryo biri hehe? Njye ntabwo tutwamwase. Kuje uhera ku magi wagiraga ngo mwakirize ibindi kandi wabyihaye. Nta nubwo amagi nyakunda. Njye nkunda ibiryo. Genda wugure inzara. Yumva ntugire ikibazo wowe gusa. Winsekera se. Twagukubita no kuri kw'Imana wowe. Twagukubita tukakwirega. Uratanga amafaranga. Bye. Story zose zimeze. Nase wamubwije ukuri. Ngibyo bindeke. Ibyo ni ibyanyu. Ratas nta ubwangirimo. Njye ndacyari n'isugi. Usundi mwiteguye gufungwa. Ambabariye koko. Bro, are you ready? Yesu. Wangiriye impuhwe. Naje mbizwe ntabwo ucika ahubwo mbwira icyumba ni kiriya cyangwa ni iki? Niba ushaka na karibu mu cyumba nta kibazo, ngiye gutanga karibu ntacyo byantwara. Ndabizi genda uharebe nta kibazo nzaje. Ese waje? Kwa mugani undi ndi kwigira ibiki? Rero ndabizi ko ubishaka. Ese mujya ko njya muri babiri? Umenye ko njyenyeri n'umwana. Ufite imyaka 17 n'igice. Ratas nta ubwangirimo. Njye ndacyari n'isugi. Usundi mwiteguye gufungwa. Ambabariye koko. Bro, are you ready? Yesu. Wangiriye impuhwe. Yesu. Wangiriye impuhwe. Basi mbaba sinzongera. Ready for what? Namubazaga niba ari ready nyine yuko yafungwa. Nongeye amutwe.
Gikabyo bufite. Aha, akira amazi ubanza umwe. Umutima wanjye usubire mu gitereko ndabona wari wahabye. Aha. Gikabyo wari ufite koko. Kandi ubwo twari n'abatinya. Ubwo kandi uziko nari n'abatinya. Babiri? Ese na batanu bipegera? Mbaye. Mba kwihagararaho mbese. Nuko uragaragara. Tugende mbere kese. Gusa nyine. Yego ye. Abigaragaje rwose. Okay, reka ngende nzagaruka. Reka ngende ubwo tuzasubira. Shataha kabisa urarokotse. Uragenda ushima Imana. Si ko byiza intambara babiri tugende mbereke. Apaya. Ugiye kutugwa. Sa nta kibazo. Ubwo tuzagaruka. Ntacyo bitwaye nugira umutima wo kugaruka n'imbaraga. Ubwo uzagira umutima wo kugaruka. Mani mwebwe nta nubwo mwambaje. Yerega nta gahunda n'ubundi nari mbifitemo nuko wamatirizaga ngo nze Sa reka ngende. Agumerekeza se? Reka nze nari nshyiremo agakweto. Kevin ni shiri wanjye. Ako se no gusubiza abantu. Bite se? Shiri wawe mu wowe buryo. Ngo winjiye mu kiganiro utanatubwiye. Kevin is my boyfriend. Sure. Yeah. He is handsome. Manarenze. Kandi koko. Beni wabaye iki? Ela. Ndi kubabwira ko ari shiri wanjye. ariko ntukazajya unkoraho nkarabaka umva caho ugende kucararaye neza caho ugende kucararaye mbabana ese wagiye ureka basi nkarakugisha ubundi ugira ikihe kibazo mu mutwe wawe wiri gukora ku bantu ukaba umuntu ubundi wafashe sanitizer ukikarabya intoki zawe reka buriya ntabwo uramenya ikintu ukunda
Ngiye ngukundira ko buri gihe uhora uri mbabarira rwose smart. njyewe inkaraba mbabarira. Ibintu byose igihe cyose rwose umeze neza. Ikibazo ni uko utabyemera. Reka ndi umwana mubakire, iki ni icya mbere. Icya kabiri nanjye mfite akazi ndakora. Why not ntakwambara neza? Aho ni sawa. Reka ubwiza bwawe buteye ubwuzu butuma nakomeza nyine. Ati kunkaraba koko kabyara. Ntabwo reka ngukoraho kubera ko nta kundi. Gusa uri mwiza kandi ndagukunda. Ntabwo ujya urambirwa uri wa wundi. Ahubwo kugukunda ndi kurushaho. Cyakoze kandi aba bana bawe iyo bari ku ishuri baravuga ngo dadi baba bavuga ko bafite papa wabo. Mbabajwe n'abana bawe n'umugore wawe kuko nibo bagowe. Naho njyewe ndi umugenzi wigendera. Ufite ikihe kibazo mu mutwe? Ntabwo ujya urambirwa. Gusa sinakubwiye yuko ibyo bintu utagomba kujya ubivuga mu gihe turi kumwe. Urabizi ko ngukunda, ntabwo ari ngombwa ko wazana ibyo mu rugo. Kandi mba numva twaganira. Tuganira iki? Turi hano. First of all, urakuze kunduta. Second of all, ufite ubuzima bwawe bayemo, mfite ubuzima bwanjye mbaye. Kuki utajya wumva? Urakoze cyane. Tugomba guhuza ubwo buzima rero noneho ubwo urimo n'ubwo ndimo bikaba byiza, bikarushaho kuba byiza. Reba nyine ahantu ubera umusenzi iyo umaze gukora amafoto ugaruka usubira muri mudo wagira ngo mbanze ibyakurakaje. Noneho wabaye iki? Bro, sikara ka beach se mani ngo ni Benimana. Beni nta stress iri kajya gutera. Haza mukigira bikarangira. Mani ncikira mani. Nka mujinga rambuje byatanye. Ndakumva mbwira nare. Mani zikwi kucimani ifite undi munigasi. Oya. Kwa byumva tu. Nuko mbona kara gusariye mani kakemera kakanabihisha inshuti magara yako. Riga mani wabise mani kimujama n'amafaranga mani yagiye nyine. Kubona umudodo nyine gukunda nkuko irankunda. Shagera bwoto. Hako mani n'undi beach ngiye sinja nzizera mani. None se urakizera ababebe mani? Ahubwo reba nk'ukuntu bundaburije ngiye mani. Hako naza nje kugutuka nuko nsanze uri muri mode itari nziza. Ukaza ubundi kuki utaje ubanje kumpamagara? Njye nawe nakurabuye kazansura. Ndumva nta kibazo. Cyambere nuko nzi ko ngukunda. Kandi kurusha abandi bose. Bigari ikintu ugomba kumenya. Uruzi ko urukundo ari rwo ruhagarariye isi. Tuye. Mva mubwira ikintu cyatumye nkwitaba hano rero wa muntu. No rukundo. Ndambiwe calls zawe za buri mwanya buri munota. Simpumeka ninde umpamagaye ni wowe ninde na saa sita z'ijoro ndyamye. Ese utekereza ko ndi umucuraguzi uko aribo barara bicaye? Ntabwo ushobora kumpamagaye nge ngasinzira mu mutwanye nkaruhuka. Ibyo ntabwo ari ikibazo. Icyambere na mbere nuko ngukunda. Mba numva buri munota ahubwo. Buri segonde buri munota nande kuva mu gani numva ijwi ryawe. Ndakurambiwe ndakwiyemye. Bagiye barugahamagara umugore wawe akareka kunesha umutwe ko umbangamira. Umva nkubwire ndakurushye ndakurambiwe. Umva nkubwire urambangamira nkagira n'ubwonko bukayaga. Wabuze ikindi kintu ukora? Zagende njye gusaba icyangombwa cyemeza kandi nshuye ugomba kugendera kure yanjye. Restraining order. Icyo gihe nanjye nahita ngenda nkaka ikinyemerera kuhagenda ahubwo ibyo byari binzanye hano kukubwira. Ikintu cya mbere ngomba gukora ni ukugukunda kandi nkabikubwira. Umva se nkubwira kandi. Uravuga ko mfite iminota wari uzi ko ibintu byose bihagarariwe n'urukundo. Ndagukunda. Umva nkubwire. Ngiye kwirira uduturu tw'insazi nka sa. Mudu nari ndimo ntabwo ibyo bintu byari kunkundira tu. Mvuga nshaka kuza nkaryama nkaruhuka. Ikindi sori shyashya nakibonye. Isaha gishakira cyaza. Mva mubwire cyakoze ubutaha uzambabarire. Nushaka uzashake n'ahandi urare uwo munsi nanjye mu mwanya. Urabizi ngiye sinjya nkubangamira.
ntabwo njya nkubangamira uwo munsi azagarukiraho uzakore geste ikijamo don't worry too. Uzakora ibintu wisanzuye kandi wirakara ntabwo ubabaye kundusha. Wanditse kubona iki baby wagira ukuntu mwigenza gifite indi niga ku ruhande ejo bundi wazasanga usanga yamurwaye n'ibyo biswa ku mwanya cyangwa ntabwo nkibizera mani njye aba bebe ntabwo nkibihagarara uwo wari ugiye kuzana se ntabwo wari umwizeye se aya suriya karidi mani kariya ni akantu kashoboka umuntu aba agomba kubanza akivivuza bikarangira ahubwo wiryamire mani ngenda bandyama suri kabaca mu mutagira mani icyo baja mu myine mudashyira mu mudatekereza oya plan ya mbere mani urumva plan uba ufite ku mwana se niyo nyine none se ni ihitambirane wowe ntari w'imana iryamire ngewe ngiye kurara niga kuri kiriya cyana ukuntu nzagitamo neza okay ari mani yenda uzabikora ubutaha naha kesho wowe ndabizi urahita usinzira Umeze ute? Ugiye ese? Ngiye ku ishuri. Umunsi wawe ukancurangiraho basi. Mwarajyaniraho mani. Ese numvaga wajya gucurangira indirimbo za karahanyuze se? Shaka ngende nyine mani nanakererewe. Chanari merci. Ngiye kumeze neza. Nyumva neza. Ngiye kugushakira amafaranga yawe ariko sinzongere kubona ugaruka hano.
right? Ella, uri kunyumva ibintu nakubwiye? Ngiye kuguha amafaranga yawe ariko sinzongera kukubona. Ella, uriya muhungu ni iki kuri wowe? Ni musaza wawe? Ni mubyara wawe? Ella, ni iki kuri wowe? He is my boyfriend. Ndakeka yarakubwiye kandi. Called him Harry. Nizere ko atari kari agahungu nabonye k'amafuti katagukemura n'ikibazo ufite. Ntumbwire ko ari kariya. Ella, nizere ko izo confidence ufite atari za kari agahungu nabonye k'amafuti kameze nka mayibobo katagira ikibazo na kimwe kagukemurira. Warebye kure ko nkukunda. Warebye kure sheri. Ella, please. Mbabarira. Haguruka aho ngaho. Icyo nagusaba basi ngukorere. Okay, sorry kandi no utumye nkukubita. Haguruka aho ngaho. Ella, nagukoreye iki kweli? Okay, haguruka. Ella, ibyo wakora byose nuko wabigenza kose karaga ngo ntacyo kazakumarira. Ugukunda ni njyewe. Ibyo wankorera byose ni wankubita. Simbabajwe n'urushyi unkubise, ariko mbabajwe n'urukundo ngukunda ukaba utabibona. Ndavuze ngo shut up. Ziba aho ngaho. Uzajya umvuga ibyo ushaka byose, unkora ibyo ushaka byose, ariko ntuzongere kuvuga nabi na rimwe. Harry. Ariko Ella, reba ibintu byose nagukoreye kubera ko nkukunda ukabitesha agaciro. Ntabwo wakagombye kumbwira gutyo. Nagukoreye byinshi. Ella, nkwereka urukundo ariko ntabwo uri kubibona. Hejuru y'ubugoryi bwawe. Ella, kuba naragukunze nkagufasha nkagukorera buri kimwe, nawe urabizi, nkagukura mu kibazo kubera ko nkukunda bibaye ubugoryi bwanjye. Ese kuko nagufashije byari ubugoryi bwanjye? Wewe waramfashije wampaye amafaranga kandi ndanabigushimira, ariko rindira nshakisha amafaranga yawe nyagusubize, kandi nshaka ntanayaguheza kuko nta nyandiko dufitanye, ariko uwo mutima nawe ngira. Listen, sorry. Ntabwo amafaranga ariwe nkeneye. Yiba wabonaga ko nkukunda n'umutima wanjye wose, njye nkeneye ko nkunda, ntabwo amafaranga ariyo nshaka. Ndashaka unkunda. Yiba wabonaga ko nkukunda ukareka kwirirwa inyuma y'agahungu katazagira icyo kakumarira, ni njye muhungu ugukunda n'umutima wanjye wose, kandi nemera kuzagukorera buri kimwe. Right? Icyo nshaka ni uko unkunda gusa, sibyo? I love you. Nta na rimwe nzigera nkukunda.
yagiye mu kazi kangenda yaransanga hano. Oya n'ubundi yari ntabwo yaza hano, iyo agiye kuza hano arambwira. Kandi urumva nanjye ntabwo nagukundira kuza hano mbizi ko ahari, ndabizi ko nawe ngiye kuguteranya kandi nanjye ubwanjye nisize, sibyo? Ntacyo nyine. Ngaho rero itunganye nta ribi, ubundi ugende nanjye ngende. Beni, urimo kujya he? Ese ko warakaye? Ndakubajije ngo urimo kujya he? Aho nsanzwe nza. Aho njyanganiza? Ese wabaye iki? Ndakwiye ngo sohoka ngaha. Shari kwa mureke n'icyarire. Kandi ukuzi ko ndimo gukina. Ndakwiye ngo haguruka usohoka ngaha ugende. Action. umva rero amahirwe yanyu mufite ni ukureka karagahungu ugakunda njyewe. Wakisha. Rero amahirwe yanyu mufite niwe wari wituvugira mu bandi. None Stirling kavuga mbona. Umva rero uburyo byakumva rero. nyine nanze